Baba data we. Ushaka rwubu. Ngire nshaka umugore ntukabyaramo. Ndahinga ibishyimbo. Ibishyimbo agatwara agahunika. Ibitoki mu rutoki biranagana. Ariko sinamubwira ngo nkweho n'icupa na rimwe mwokabyara. Ariko se izuno munsi none ndazivumba kwani. Dore muri karitsiye nta butisimu mwakabya. Muri kino giturage cyacu nta bagitura, nta butisimu. None urwo munsi niba ndunywa ko ariko nabonye urukoma rupa. Ibyo ari byo byose ndarunywa, ndaruvumba. Ntabwo mpaze ariko reka njye kwicara ku muhanda. Ibyo ari byo byose ndarunywa. Ni ukuri kw'Imana ndarunywa. Kanicare ahangaha abana banjye. Akabando kanjye. Agasusuruko, akazuba. Ndarunywa ariko buri imbonde niyo muri 82. Twarambaraga n'ima mu ya Mungu mba ndoga makuru umuziga w'abakazi. Ziriya nizo ndazina habaye mu mujyi umukobwa jana ngira umugabo muraho mubabe muraho neza gakamirwe musenga uraho muzeyi gira amata amashyo uraho urakomeye uraho izigira by'abasore muraho neza muzeyi muraho meze neza gakamirwe musenga muraho muzeyi cyongora musenga muraho cyongora baririmba amashyo ntabwo mugambira aciye ndamushima naho se muri kugana he bana turaho tuganye muri iki gipangu atabonye habaye mu mujyi muri iki gipangu kwande hano iryo kwa muzehe Binyago oni wumutse kuri gasozi twari duturanye muri yo yimukiye ma mureke mpabageze mwatugeze ndahabageza ni hano hafi dushyitseyo ni hano hafi reka mubashye twaduturutse kure rwose twananiwe Abinyago nibafunga ntibajya bugarira aruguruye mutambuke karibu arahindutse ameza n'ukuri urabasha urakomeza iswari mubwire yakira abashyitsi reka tubature iki gihe mwaka byawe akira mutambuke mukomeza kwicara ari ko ndeba ko ari ikibazo ari kwa muzehe Binyago rwose turabatura abantu bangange ari ikibazo mwana wa oya tambuka tuguture ma wivunika nuko ushaka kwakira Ndarushyashyaniye ariko ndarunywa uyu munsi yewe mwicare natukwakire muzehe urakoze cyane rwose bana muce akabogi abundi se Ibwana cyambwe imvura iragwa ahora n'iki muzehe twarayibuze pe natwe igisaka amasaka yarumye tugeze hano akavumbi kagera ku isogisi muracyambara amasogisi bana ubwo ntabwo yambara muzehe umva sha bwira so tw'abashyitsi batugendereye. Ariko namwe mwari muri akora aka gasozi. Twari turi aho nyine. Aka gasozi rero muzehe njye na muzehe Binyago twarahagwanye, njyewe nari nyiri ingimbi nawe rero burana intwari. Buriya muzehe Binyago nahoze bambwira amateka ngo hano hakurya abantu baturukaga Bwanacyambwe bakaza kwiga hano haruguru. Ubwo nanjye mise mbyibuka mbonye ufite ikaramu. Abantu ba kera barigaga bikajyamo ra. Mwana hize twebwe. Hize twebwe ikaramu sinayisiga mwana wa. Musa nk'abiki gihe batazi n'igifaransa. Ubu igifaransa pe urakizi? Twasoma jo tampuri. Rwose. Umva sha isoko atari gutebuka wakongeye ukamubwira akabanguka abashyitsi ko ba. Se Binyago ari umugabo w'igikwerere yaramashaga tugahunga. Buriya muzehe Binyago mwana wanjye amateka yanjye nawe ni maremare, yari inshuti y'agadasohoka. Nkunda kumenyana rero n'abasaza b'inshuti ze kuko baba bafite byinshi bamwe. Mwana wa ntibirakabanga. Buriya Binyago yari inshuti y'agadasohoka, yashobora kunyara mu ifu nkayarika mwana wanjye. Ikagenda. Wowe uriya yari umusaza w'inshuti. Ariko Binyago muzehe Binyago ageze hera. Mwaragiranaga ibihango. Buriya twaranywanye. Muzehe Binyago twagenderewe rwose. Sindageze saba abashyitsi baje ryari? Abana bese shawo. Kagenda ndiho. Kagongo misokoro. Aya mazi. Igitangazo koko. Abo tungana ntibagenda. Abona umuntu yarabayeho ntiyamenya akazaba gutya. Ewe muraho sha. Muraho muze. Amashyo. Amashyo ngore muze. Agora ukunsuhuza mwana wanjye. Ntumwabagure. Muraho neza muze. Mwana neza. Gira umugore sha. Muraho muze. Muraho sha. Muraho. Amashyo. Amashyo ngore. Nuko. Mwana uraho neza. Gira umugabo. Munywanyi. Ntabwo sha dore ndarunduye mwebwe muracyakanyakanya. Uraho. Gasozi shisha nkarenge. Ndongera ngwemo. Reruka n'inzira muke. Mwari mukomeye ariko. Amashyo. Amashyo ngore. Rwose mwana wa nta mahoro. Dore akana ngaheruka yego ko kakiri ku bibero. Kurakura ujejuru. Nta kigenda rwose. Urya ko kari iminsi ko ningwe. Imyaka ni mibi. Muraho neza muzehe Binyago. Aramutse sha murakomeye. Ako se kumbona ugasya amenyo mfite nabi. Nta kundi sha turanye mu. Aburo yenda sha. Manura gakeya mwana. No zo ndibwa sha. Cyoje no kugiye gupfa nk'igisambo. Umusaza wawe rero akose mwamanuye akavumbi. Twagombaga kubanza kuruhuka rwose. Fabri ndebera rwa ruhisho rwanjye. Sa niyo nturire nakira umusaza. Abyara umwana abyara nkawe. Urakanda. Twiriwe. Ndamwereke. Muzehe Binyago. Ndamwereke shawo. Mva rumubwira. Hari ikintu ugomba kwitaho. Igice se muzehe Binyago. Umenye ko aba bashyitsi ari abashyitsi bimena. Ariko uranze upfanye ubusambo ntabwo uzi kanjye warushye ejo bundi upfuye wa musaza. Ariko kuvuga ngo ubusambo ubu ngubu ndabinywa mbimare. Ahubwo wowe ubusambo bwawe ugira kubona umuntu aje ugahita uburura. Ubu ntabwo ndi bugutumeho koko. Dore bansanze aho ku irembo mbazana kwa Binyago. Muzehe inshuti yanjye. Icyo nkubwiye cyo ni uko ubugiye mu kanya ndagutumaho. Kandi simvuga uvuga. Navuga uvuga. Nushaka untume nunumeho cyangwa ubyihorere. Ntabwo narunywa ishwi n'ubundi busambo murabupfanye. Reka nitahe. Yego sha, warwumvise urwagwa rw'inaha. Ntabwo mwashakira byinshi mu mazi pe. Ko numva. Fabri. Ndamwana wa. Shyiramo akanduza n'umusaza. Somere. Twarabanye ku rucunshu shawe. Twarabanye. Kandi ntabwo nakivumbura nk'abana natuye abantu nabatembereje ndabazana mbaha karibu. Ntabwo nagenda narunyweye, ndagenda ndunyweye ahubwo ako kageze ndakanywa hari ibyo byose. Hano ni nako nakajyanye uzansange mu rugo rwa musaza gusaruza ubu nijye uzaza ni njyewe kurushya nijye uzaguheka ndakajyanye nako.